nipe nivumilifu Yesu nifumilifu jivumilifu Mungu Palesa tupala nisinini Kukuri wikarna kuzimu Palakasa pangani mpukuso Alelele Magkala Pustani pukala Pulini sensatani kada Pulini sensatani pukdimuni kusumu Pulini mina pakali munguni Pulini banugana Gold, video wachanga gold. Oh no, go on. Gold. Continue to preach us the gospel. Kuri. Actually, we songa. Amen. Peg. Amen. Yes. Yes. Yeah, the God anje kujya gusemurira. Imana iri manuki twagiye. God ori kini isi igiye kujya gushira n'ibyayo okay, you weak. Mutegereze ijambo ry'Imana rigiye gusohora. God sikiri sani Gende kubabwira mu Kinyarwanda ariko umwigisha wacu wari mu Cyongereza. Gwanda English God Mwikundira gogo wo mu Rwanda. Yogeri gogo Rwanda shiki wange ali semre bazifunze none wa rero nibwo Imana iri kugenda ingaburira gake wowe urifuza ko insengero zikomeze zifungwa se insengero zikomeze zifungwe kugira ngo ukomeze uko wirire gake Imana nigumize inziremo nizifungwe nizinziremo nazo ahubwo reka genda nizifungwe nizinjiremo ifunga nayo cyane rwose nabo bazigera biminzira magafu izi mpamvu se nago be bagifasha umukino uririmo ahubwo bo bakamujya n'utwo yari afite bakatujya ni Imana yimanukiye ushaka kurya wenyine Nyarudinde ushaka kurya wenyine saka kujya njyenyine ushaka insengero zifungwa ukarya wenyine uravuga ati aho bazifungiye nibwo nagiye naye ngira akantu mbona Imana kuma YouTube nyine none se umusengero wo byamarira ariko banzu vubangana bareshyana inzovu nuko umugore we ni muremure ni muremure umukonyi nawe wiri wa Kinyagatare usibyo nibiki ni muremure umugore we ariyo mpamvu we afite amahirwe kubyara abana bareba cyane nyine bakurikiza nyina yego ariko urumva nyine aho metere nzovu atagera abana be kuko ari barebare bahagera nibyo rero Imana ibishaka rero yego hari undi wavuze ngo ariko gogo ntacyo atwaye ahubwo uzabanze umenye ko yakwemera mbere yo kwigira gutyo wabona atanagukunda indi ngewe se byohereza ku badayimoni bagahunga uri kubona wowe Nyarudindi yatebeje afanye Nyarudindi yatebeje nta kintu uri kubona gisabuka hariya karuvati se icyo kintu kibyimbye hafi y'amaguru ni igiki ndabiyamye wa muzungu zamwica muraje babandi bakina filime ngo nyinshi zisangiye kubera ngo umugabo yananiwe gutera akabariro ariko wewe nkurikije ngo wowe n'umuzungu wawe umunsi yaje vuga ibishegure ya karagaciye amafande we karagaciye musibiki baba saba abonye umuntu wamunyura pepe hari umuntu wavuze muri comment ngo muncuzugura ngo ndi mugufi oya namaze kubera ko utari mugufi ejo bundi barambwiye ngo buryo niyo umuntu yabagusumba kajana ngo kuburira mu amureke ko nyibwiriye
oya ngenda mwema kuko ari umukozi w'Imana bujye nugasuzugura umukozi w'Imana aho yavuganiye nayo ntabwo hazi aho yamuhamagariye ntabwo hazi ariko yuko uvuga ngo ndahura nawe ngo urukundo ngo serishushwiti nawe Imana izamumuga muremure yego nuko mubereye ni kimwe rero ayo makuru nyine ngenda numva hwihwiswa avuga ko ngo wowe ngo ugende ubwira abantu ko ngo wigeze ngo urota gogo ngo mu nzozi ukabyuka gatokisha ngo mana siwe nshaka ngo mana siwe nshaka mwino minsi ngo uri kurota kubibona nk'incuro enye umuzungu muremure we unanutse none gogo kaza mu nzozi zawe gute gogo sazate uko ari ubizanye bizajya bibacanga numva hwihwiswa ngo wowe ngo uraryama ngo ukarota ngo ugahita utokesha ngo toka byarabacanze indese ubwo ninde Harmonize Tamurayiza Harmonize Tamurayiza ariko se nawe yabyinaga indirimbo zawe oya we abyiniza ariko nyigana kwitimbura hasi okay uko yitimbura ejo wamugari ariko uzi kunakurikira gold bijye bibacanga gold oh no go on gold continue to preach us the gospel kuri actually we songa peg amen yes yeah the god anje kujya gusemurira Imana iri manuki twagiye god muzungu okay Amerika ubu tuvugana hari abantu benshi cyane bashatse ko ngewe najya kuririmba mu bihugu bitandukanye nka Tanzania Kenya ndetse n'Ubugande ariko residipitire ejo bundi aho karuvati nakanje nakawe uwo kaguza ngahe akase akangaka ntabwo nakaguza nyitwara ibishingwe nakabonye mu bishingwe bakataye ndagatora ndagafura ariko baravuga ngo amakovatu yakura hehe bese nyine uraberewe nuko rero avagenda imyenda wambara myinshi bikura mu bishingwe avuga ati gene ikundira umugabo wagiye muri gym wateruye ufite amatuza urakora iki kugira ngo ugire amatuza nawe ujye kurwana mpuzamahanga amatuza ngewe icyo nzi nuko umuzungu Imana izama w'umudamu wanjye nzamunyura bibaye ngombwa ko kutamunyuze wajya kushaka imiti yongera akanyabugabo oya uvuga iki ku bantu bajya kwishaka noneho uvuga iki ku bantu bajya gushaka imiti yongera akanyabugabo ibyo ni ibyabo ntabwo wajya urugo rwagusenyukana neza pe oya ngewe ese iyo mvise ngo u Rwanda rufite ambasaderi mu gihugu runaka ubwo ambasaderi bagiye abakoramo iki ambasaderi ambasade nyine wenda u Rwanda rufite ambasade muri Amerika nyine uri mbese ushaka serivisi zose uri wo muri Amerika ujya kwa ambasade y'u Rwanda yego kandi niyo wagurutse uvuye mu Rwanda ugiye muri Amerika uhita ujya kuri ambasade iri mu Rwanda iyo ngiyo yego kuko uhagurutse ambasaderi yahugiye yo mu Rwanda nayo ibizi yego bajya bakubeshyira bamubaje ukabazo bajya bakubeshyira ngo ndindiringo nta kenge zingo wagira ngo byose ndabizi bari basaka kugira ngo bajye inkunga sibaganaho yo kugira ngo bamfashe bakayigumana saba kirese ariko Imana ikugenda ibadiha gahoro ikubita ikugenda ibadiha ntabwo Imana yicaye ntabwo ibacecekanye reka bari kwiresa amahoro ariko amahoro nayo ni amahoro Imana izaba bakijya inkunga z'abapfakazi n'abakene n'imfubyi yego nk'umunyabwenge rero heaven bivuga iki heaven mu cyongereza heaven si umubare nta mafaranga mfite amafaranga yarabuze kandi narakuzamuye ndacyakuzamura mutangiye kunyigyaho
Okay, reka tubasuze cyane kandi tubifuza no kugira ikaze tubahe umugisha cyangwa se tubasabira umugisha abakurikira DPTV Rwanda. Nitwa Mpagasi, turi kumwe na Nyarudindiri kuri kamera, ariko mbanje kubasaba gukora subscribe kuko nabonye ko mukunda ibiganiro byacu bya buri munsi. Twakoranye ikiganiro muragikunda cyane, gifite comment 180 zirenga, ahubwo dukoze iki ngiki gifite n'abantu benshi cyane bagikurikiye. Ngwijana comment 180 na kandi n'ubundi bacyazigira basitazisira comment cyajyaho. Gusa igishimishije nuko benshi bari kwisekera bavuga ati afanye Nyarudindiri rwose. Ariko abenshi ndaje tubigarukeho mande mbasuhuze mbifuriza kugira ibihe byiza bari mu Rwanda n'abari muri East Africa, abari nabo muri Amerika, nabo i Burayi, n'abazungu bari muri Amerika ni Burayi, bose tubahaye ikaze. Ngamwe n'abasirikare n'abapolisi na president w'igihugu, tubahaye ikaze kuri YouTube. Waje yitwa ngo iki? DPTV Rwanda. DPTV Rwanda. Da bisome neza zigiri imbere yawe. TV Rwanda. Babonye? Ariko abantu benshi bakeka ko ngutazi gusoma. Nubwo natiza ariko ndagerageza. Okay, umeze neza? Ndaho. Ubwo rero twabakiriye nyine banabwiye ko nitwa Mpagasi, ni DPTV Rwanda, ni Nyarudindiri turi kumwe. Afande Nyarudindiri dusaza Rosa Muhando. Nuko naze nambaye gisavire nyine ariko wambaye gisavire? Ubu nibyakubuza kumamagara afande n'ubundi afande. Afande ariko nanone yambaye gisavire bisaba ko yerekana ikarita y'akazi iri he? Ikarita y'akazi. Ikarita y'akazi ni Yesu ndimo. Ni Yesu ndimo. Niyo karita y'akazi ngenda. Mu kazi ka gisirikare iyo utambaye uniforme y'akazi uba wambaye ufite icyangombwa runaka wereka abantu uti dore murebe. Oya n'Imana nayo bibereka ibyanjye rwose. Kuko birazwe ko ndafande wa Yesu. Yego. Kapiteni wa Yesu. Ikarita y'akazi kuri we ni Yesu. Ni Yesu rwose ndimo n'amavuta y'Imana n'igikundiro. Ngo wamwerekana ute? Wamwerekana ute? Ikarita y'akazi mu basirikare bayerekana ati dore ngiyi irafatika dore yirebe. Wamwerekana ute? Nukuririmba nkakubita akabuno hasi n'ubuguru mu kirere. Ukawerekanye ko uri afande nubwo utambaye imyenda ya gisirikare. Cyane wabyanga wabyemera n'ubundi Imana yangize afande wa Yesu. Mu mitwe y'ingabo za gisirikare bamwe twita abafande habamo ibice bitandukanye. Abapolisi tunabo twita afande, abasirikare twita afande, abajepi twita abafande. Abantu batandukanye mu gisirikare bose bari abafande. Wowe urafande mu mutwe. Urafande mu mutwe wa gisirikare. Ndewe ndafande w'ijuru n'isi. Muziye ngabo nyine haba ingabo zirwanira mu mazi, abizirwanira mu kirere, abizirwanira ku butaka. Nge nizirwanira mu kirere no hasi ku butaka ngewe. Yose mba ndiye. Mu mazi ntugeramo. Mu mazi nabo. Mu mazi nawongerayo bitewe nuko Imana igenda iguha ikirere ugomba kugenderamo. Reka genda. Ariko turwanira mu mwuka. Nakomeje kwitegereza ukuntu wabyibushye cyangwa se nako watebeje. Nago ndabyibuha. Twebwe turwanira mu mwuka tukabita abadayimoni. Tukabita ibisasu. Tukabyohereza ku badayimoni bagahunga. Uri kubona wowe Nyarudindiri yatebeje, afanye Nyarudindiri yatebeje. Nta kintu uri kubona gisabuka hariya. Bicese. Karuvati se. Cyo kintu kibyimbye hafi y'amaguru ni iki? Ndabiyami. Wa muzungu zamwica. Muraje. Nicere nk'abagore. Nicere nk'abagore. Ariko wa muzungu zaramuhitara gera. Tujye mu bibyo n'indi bibazanyemo. Ariko mama Sava ujye mukurikira. Mama Sava yaravuze ngingo nyinshi zisenyuka ngo kubera ngo umugabo ngo yananiwe gutera akabariro ngo kubera ngo gahunda ngo baba Sava babandi bakina filime ngingo nyinshi zisenyuka kubera ngo umugabo yananiwe gutera akabariro. Ariko wewe nkurikizwa ngo ubonye we n'umuzungu wawe umunsi yaje vuga ibishegure. Ya karagaciye amafande we. Karagaciye musibiki. Mama Sava abonye umuntu wamunyura pepepe. Hari umuntu wavuze muri comment ngo muncuzugura ngo ndi mugufi. Oya namaze kubera ko utari mugufi. Ejo bundi barambwiye ngo buryo niyo umuntu yabagusumba kajana ngo kuburiri mwamureke. Ko wanyibwiriye?
ibyo wivugiye mu kiganiro birimo mbonye ko mwaba mureshya pe ndabyiboneye baravuga ngo afanye udindiri ngo uzakora indirimbo na gogo muzaba mutwika pe rero kuri komenti z'ikiganiro ibyo bavuga ni nabyo pe benshi barabishaka yego ariko bisa kunyura kuri manager ntabwo undi munyamakuru waturuka hirya ngo ashaka gogo noneho ngo nanjye nshaka atari manager unyihamagariye yego ntibishoboka manager ejo yarampamagaye yabonye icyo kiganiro arambwira ngo ati wansekeze nasetse ngo nushaka gogo ngo mwabyara abana baresa na za mikrofone yego namubwiye ati cyambere cyo nanjye ndi mugufi nawe ni mugufi none se ubwo urumva twabya abana baresute manager wa Google arambwira ati ariko hari igihe umuntu mugufi yabyara umuntu muremure oya bibaho bose nta muntu ubyara abana bamusumba ubuse nzovu abana banzovu bangana bareshya na nzovu nuko umugore we ni muremure ni muremure umukonyi nawe wiri wa Kinyagatare usibye nibiki ni muremure umugore we ariyo mpamvu we afite amahirwe yo kubyara abana barebare cyane nyine bakurikiza nyina yego ariko urumva nyine aho metero nzovu atagera abana be kuko ari barebare bahagera nibyo rero Imana ibishaka rero yego hari undi wavuze ngo ariko gogo ntacyo atwaye ahubwo uzabanze umenye ko yakwemera mbere yo kwigira gutyo wabona atanagukunda indi ngewe se hari urukundo musabye ngewe hari urukundo musabye ngewe ndi gukurwa n'abantu bafatika bafite ifaranga we barebare ubwo se yaza arusha Anita Pendo ari kugukunda se yansabye urukundo nyarwo ndamwangira na nyuma ya kamera agoma kunyingira Anita Pendo none mwajya kungereranya na gogo wejo bundi oya buretse gake MC Anita Pendo akaba umunyamakuru wa Kiss FM yari umunyamakuru wa televiziyo Rwanda icyo gihe ndamwemera ariko ubu ni mushiki wanjye reka genda cyane rwose ariko gogo wageze ko ari kuri hit wasanga Anita Pendo yaranavuye kuri hit oya atakigezweho Anita Pendo yagezweho umunyamakuru we ariko amakuru mfite ngo nuko mwino minsi nubwo ngo kugera kuri kamera ukabihakana ariko ngo usigaye urota gogo ngo ukabyuka gatokesha Imana iri kumugutsindagira yego yewe nabwe manager ndamubwa ati ngewe arambwa ati none se Google urumva mutaberanye nge mberana na Google ndamwemera kuko ari umukozi w'Imana none ko abantu babwiye kuko usigaye umurota ugatokesha oya nge ndamwemera kuko ari umukozi w'Imana buje nugasuzugura umukozi w'Imana aho yavuganiye nayo ntabwo hazi aho yamuhamagariye ntabwo hazi ariko yuko uvuga ngo ndahura nawe ngo urukundo ngo serishushushwiti nawe Imana izamumuga muremure yego nuko mubereye ni kimwe rero ayo makuru nyine ngenda numva hwihwiswa avuga ko ngo wowe ngo ugende ubwira abantu ko ngo wigeze ngo urota gogo ngo mu nzozi ukabyuka gatokisha ngo mana siwe nshaka ngo mana siwe nshaka mwino minsi ngo uri kurota kubibona nk'incuro enye umuzungu muremure we unanutse none gogo kaza mu nzozi zawe gute gogo sazate uko ari ubizanye bizajya bibacanga numva hwihwiswa ngo wowe ngo uraryama ngo ukarota ngo ugahita utokesha ngo toka byarabacanze bizajya bibacanga basigaye mukunda ngewe gogo ikintu musimvuga ngo ndamwanze ni mushiki wanjye n'ubu mbivuga ni mushiki wanjye nuko ari umukozi w'Imana ni umukozi w'Imana utarabivanga ariko nawe abe maso batazamuvangira none niba Imana y'ibwayo ibikubwira mu bapastor ukabihakana ikagutera mu nzozi imukwereka ugatokesha intera mu nzozi umuzungu kuko mba nekeje umuzungu nakindi hari ibindi none se abantu babwiye nabyo wabonye tumbabyinira abazungu nyine barabyinira ariko nanjye nkibaza ngo Imana ninjije ijya kukuvanga umuzungu na gogo mu nzozi zawe oya byo nako bibaho mujye muvuga ibyo mushaka n'ubundi di content na views zigendera n'amaguru none wumva none se ibyo bintu siwe byivugiye cyangwa barakubeshya ibiki ni wowe ubizanye ngese nigeze ngo none urumva mfuye kuzana ikintu mu kirere gutye gusa naza cyavuye iyo uvuga umuzungu kuruta umuzungu byo nabye byo ndemera vuba vuba iby'umuzungu nyine wowe mu biganiro wemera umuzungu ariko ngo mu mutima ngo ugenda ukuna gogo gake kugeza na Imana ngo imugutsindagira umukozi w'Imana Imana ngo imugutsindagira mu nzozi
oya wapi afana Nyarudindiri tujye tuvugisha ukuri niba yene hari uturangamutima tutagiye kuza jya ubyemera ntacyo bitwaye se njyewe Imana izama umuzungu muremure nsumba unanutse pana ngo nyashi zijya hehe se na nyashi nigeze mbona nyashi mbibona mu nzozi muzunga za umukobwa ariko ubona abagabo bafite abadamu bafite nyashi kuntu bakize oya nje sibyo nshaka rero ese ubwo umuzungu uteye neza ntabaho niba nawe wifuza ariko nubwo numva Imana ategeka kugutsindagira ngo abateye neza nyine ufite umubiri unanutse dafite ngo nyashi ngo amabuno oya urashaka wowe umuzungu wigendera cyane unanutse rwose kandi nonge mbisubiremo umunyamakuru uzamamagara wagiye kumuzana ngo ateri manager we twivugane nago bizavamo manager namubwiye ati ibyo twavuganye n'ubyubahiriza nzagu ikiganiro kandi nari namwemera ibiganiro bibiri ariko ibyo tuvuganye niyabyemera yego arambwa ati se none se inzi ninayikiga ndamubwira ati nago bihindutse nuko nguko zinakwemera ibiganiro bibiri yego kimwe ndi kumwe nagugu ikindi ni njyenyine ukambaza njyenyine none si ibindi ushaka ni ibiki urumva utaburi kundiramo nuko rero ari uwitwa Mbabazi Solange ndi kujya mu makomenti kugira ngo tubanze tuyaveho yavuze ngo Gogo ararenze sana ejo bundi yagiye gukorera igiterane Kampala none Nyarudindiri araho yasamye nuwo kwitimbagura hasi gusa ari ikibazo se wowe ngo ntugirenga igihugu wowe ngo uri lokari njyewe sindarenga igihugu pe sindajye no mu Buganda ariko abagiye babyinjiramo bitambika mu mugambi imanize kubegeza ku ruhande ndabiza amakuru ndayazi wagomba kujya hanze nariganizwe ibiterane hanze inshuro 10 mu bihe bihugu mu Buganda bagomba kuririmbayo Tanzania ukaririmbayo mu Buganda Tanzania muri Kenya nibyo bihugu yego ibiterane 10 bamwe n'ibiterane byagiye bibera hano mu Rwanda wamenye amakuru uko babikuruganije ndabizi ngega Imana igimbwira rega nta muntu uzanyibera Imana bakari bandi bakwitambitse umugambi cyangwa waje unyihishe wowe ukajya ngo Imana nago yakunyereka reka nuko nguko Imana irasangira ngo ati mwana wanjye uko nakuye Sawuli ku ngoma mwimika Dawidi ni nakumwe Sawuli ku ngoma ni bande bakwitambitse kugira ngo utajye gukorera Imana mu gihugu cyanze ntabo mvuze urabahishira kandi bazakomeza bitambika n'abandi oya byararangiye nawe uzongera kwitambika nino agomba kugushyira nino ragutuma Buganda nabagendaga bamamaga mu Buganda batandukanye niyo mpamvu bahera bavuga bati Gogo amaze kuba mpuzamahanga ejo nabonye na Zucu uramuzi Zucu ntago muzi Zucu n'umuhanzi wo muri Tanzania w'umukobwa w'icyamamare wo muri Tanzania yari gusubira indirimbo ya Gogo Blood of Jesus every day rukuvuga wa muzungu nabonye Zucu w'umuzungu w'umukobwa ari umuzungu w'umukobwa n'umuzungu w'umukobwa ayicuranga njya mbibona none se ubwo we ko nta n'umuntu ugicuranga indirimbo zawe zo hanze nanjye hari uwanyiganye kubyina indirimbo yanjye wahe wo mu kihe gihugu muri Tanzania reka genda cyangwa nanjye sinagafashe none ubu ngubu nta kintu Gogo na kimwe ari gukora wowe utaciyemo bari kunyigana babitimbura hasi uramuhanzi muri umuna wanuza uramuhanzi ukomeye muri Tanzania uririmba izisanzwe reka da yitwa ndetse nyine Diamond se muri umuna wa Diamond muri umuna wa Diamond muri Diamond inde se ubwo ninde Harmonize Tamurayiza Harmonize Tamurayiza ariko se nawe yabyinaga indirimbo zawe oya we abyiniza ariko nyigana kwitimbura hasi uko yitimbura ejo wamugarije ariko uzi kurakurikira ejo narabibonye muri Tracy Award ariko ukabona ariko ushaka gukurikiza nk'ibyo ndi gukora nyabyo ariko bikamunanira abandi bagize bati Gogo nakitimbura hasi n'abari kumubyina nabo bakajyana nawe bari kunyigana narabibonye byo biba byiza ntusabyange ko umuntu ngo arakwiganye ngo ibiki ngo urashakuza hariya rero niho ubaye umusitari nyawe noneho ndani narabibonye mu gitaramo bakoze muri Tanzania bitimbura hasi zikari byo urakurikira nakwemeye cyane bwo rwose nanjye ni uko nyine nari nayitinga se birase biraje none ni imirabyo nkuba ariko njyewe ntago nzazima
oya wapi ntabwo uyanjye sinzazima nese mushikyange roza mando yigeze azima ntabwo yigeze azima nanjye rero sinzazima undi yitwa ngo Mukamwiza Didasienne yavuze gogo wacu arakijijwe Imana izamuremera ikibemeza mu muveho ubwo we kuvuga ngo we ntiyagukijwe nyine we arakijijwe Imana izamumugabo ukijijwe izamumugabo ukijijwe atameze nkawe utameze nkawe nanjye izamumuzungu ukijijwe ntabwo nge nshaka gugo nuko akora umurimo w'Imana ntabwo arahura n'abamutobera nshimye Imana nuriya umumanaginga nta mumanaginge kuba kuri gugu ntabwo aragira ikintu amenya nyacyo ariko atamumanaginze waburane ukuntu baramurindagiza nuko rero nta mumanaginga rwose buriya ntabwo aragira icyo amenya nyacyo nta mumanaginge Gold, bijye bibacanga gold. Oh no, go on. Gold. Continue to preach us the gospel. Kuri. Actually, songa. Amen. Peg. Amen. Yes. Yeah, the God anje kujya gusemurira. Imana iri manuki twagiye. God uri kini isi igiye kujya gushira n'ibyayo duniya siri pere aragumenye okay ni week mutegereze ijambo ry'Imana rigiye gusohora God sikiri ari sani gende kubabwira mu Kinyarwanda ariko umwigisha wacu wari mu Cyongereza Rwanda English God mwikundira gogo wo mu Rwanda yogeri gogo Rwanda shiki wange ali semre nira song nuko mubona aririmba icyongereza ariko nanjye mbwiriza mu Cyongereza song English English yego nifuza kuzarongora umugore w'umuzungu igihe cyose gogo yaba atabyemeye no nguru muzungu Amerika no gogo no muzungu okay Amerika ubu tuvugana hari abantu benshi cyane bashatse ko ngewe najya kuririmba mu bihugu bitandukanye nka Tanzania Kenya ndetse n'Ubugande ariko pitire Tanzania na Kenya Uganda song ariko Imana izabahana abantu banyitambika ariko God kire pakarisa ni God ari mnekiti ari manye kumekana kuzimu ubu noneho rero reka mbaririmbire nyuma yo kubabwira ijambo ry'Imana yari yantu y'abantumyeho English. Yes. Afitasti
tuyo afite tuyo afite tuyo afite tuyo English Swahili Tanzania. Yes. Ombe kimele kwa kungu nindi wako ama imene tayangu kwa kundu wako mitimile ayuka kwa kungu nindilika ama imene budu Yesu nipeni vumilifu ambe timbili gana ungu wako nimimbili munguka umbu wako ame imbili budu Yesu nipeni vumilifu Baba Mungu nipeni vumilifu Kana Yesu nipeni vumilifu Yesu nivumilifu Mungu pale sasa nisinini kukolewe karna kuzimu pale pukuso alelele magkala pastani pukala pule sensata nyenye kaya pule sensatani pukdimuni kusumu pule mina pakali Mungu ni pule kana Yesu nipeni vumilifu Aminimiri yaluka Aisinika numbu wako Ama imini na dunia Imbu wako nisaidie Ama imini yabudu Mungu nipeni vumilifu Mungu nivumilifu Mungu Kala no kuzimu Sobri Alego semini kusistani Pura Mungu na kisikala Pura selem pakakara Zimu pakadisantani Pura Mungu ni Mungu Mana mfashume kwihangana niko indirimbo yivuga Mungu nipe uvumilivu yego mana mfasha mana makwihangana gaho gasubiremo kano kantu uti Mungu nipe uvumilivu Mungu nipe nivumurivu irakoze cyane Mungu nipe nivumurivu rwose urakoze cyane rwose ibintu byose rero bajya bavuga ngo Uwiteka iyo usenze arakumva Bibiliya iravuga ngo natakiye Uwiteka aranyumva iryo jambo ry'Imana ahantu byanditse Fanya Rudindi ni natakiye Uwiteka aranyumva yego bajye muri Bibiliya barahabona narinze ngo urahaze nk'umupasiteri nk'afana nawe naguhazi ariko abantu bakwita ngo pasiteri bishop da pasiteri wapi nafande Nyawudindi musaza Rosamond pasiteri se n'ubu reka mbivuga kuri YouTube nazajye wongera kumamaga pasiteri abapasiteri bari kubakuraho barajyahe none nibasinga amacano noneho bamamagare kuko ndi views zigenda n'amaguru na content mbaho ikiganiro umuntu ufite cyane izamuka ariko nkamuca amafaranga ni oya uca amafaranga kandi uri umukozi w'Imana Uwiteka aravuga ati nubura ubwenge nzakureka ariko Uwiteka aravuga ati mugende mubwiriza ahantu hose kubuna ntabwo avuze mugende mubwiriza abantu mubaca amafaranga umva abantu b'iki gihe nayerekwa bakigira byari imbere wariye amafaranga mu nsengero yariye mbere ariko ubu ngubu
ubu batarazifunga najyaga kuririmba nibagiye cyo bamarira ubu kwitwa pastor wa bazifunze noneho rero nibwo Imana iri kugenda ingaburira gake gake wowe urifuza ko insengero zikomeze zifungwa se insengero zikomeze zifungwe kugira ngo ukomeze uko wirire gake Imana nigume zinziremo n'izifungwe n'izinziremo nazo ahubwo reka genda n'izifungwe zinziremo ifunga nayo cyane rwose nabo bazigera biminzira magafu izi mpamvu se nago be bagifasha umukino uririmo ahubwo bo bakamujya n'utwo yari afite bakatujya ni Imana yimanukiye ushaka kurya wenyine Nyarudinde ushaka kurya wenyine saka kujya njyenyine ushaka insengero zifungwa ukarya wenyine uravuga ati aho bazifungiye nibwo nagiye naye ngira akantu mbona Imana kuma YouTube nyine none se umusengero wo byamarira ariko waririmbaga ahantu hatandukanye ariko no mu Gatenga hose ugenda uririmba none se byacu kuririmba nyine nkataha nkaburara nkasabiriza ndi kwikopesa nka cyaciyene ngo muranywa pa nuko rero nyine burya mu rusengero hano hose wagiye uzengukana n'ikintu wakuye ariko umugari ahantu haba pasiteri b'amatorero yarakiri hasi bo bagiraga yerekwa ariko ahantu h'amatorero akomeye wapi ririmba utahe habe na 500 nuko nkurikije ko wambaye rero ko nguko nanze kwirirwa mbigaruka hari kubyara byiza ngira ngo nanabikoze turatangiye ikiganiro twambaye neza ntabwo byiza aba desipani bandemere nyine nguraga kweto ngurindi imyenda kuko nari mfite imyenda baranyiba baracucura nari mfite imyenda ego ko narangiza gukwezi narasubiramo wa mwenda nayi nambaye ukwezi kutangira none ndahora muri umwezo ariko ndibaza ngo iyo shati nkukije abatayeri bariho kuki utajya kwigabanyisha hano kugira ngo ikwegere neza ikwegere neza ni umunyamakuru witwa Rukundo Yempaye wakagukubisa nejo bundi ako karuvate se karuvate nakanje nakawe wakaguza ngahe akase akangaka ntabwo nakaguza nyitwara ibishingwe nakabonye mu bishingwe bakataye ndagatora uragafura ndagafura ariko baravuga ngo amakova tuyakura hehe bese nyine uraberewe nuko rero avagenda imyenda wambara myinshi bikura mu bishingwe ibyo by'imyenda byo byararangiye ariko ndi kukubwa amakaruvati yo hafi ya yose niyo nagendaga mvana mu gihe ariko iyo nyambaye ntago bimenya nuko mbivuze kuba mbivuze ntago byatuma utankunda kubivuze no kugira ngo n'abadiaspora cyangwa se n'abandi bantu bagira bakuremere ngewe mvugisha ukuri ujye uvugisha ukuri umuntu abone uko gufasha abonye aho ahera nawe wijya kubwira abantu ngo ngewe ndi umukire ngewe gucya mfite inzu kandi n'akaruri nagufite biriya rero umva ni ukwiyaturira umuvumo upfura umutindi upfura umukene siko narakubona wambaye ikabutura kurakubona wambaye ikabutura ndi umukozi w'Imana ndajya kwambara ikabutura nshaka iki siporo se nibaho muri za Kafuri Day ndana kubona Kafuri Day araca kuri YouTube imbere nambara hari kabuta nayo mfite igarukira hano ariko abakobwa ye baba we ufite amatako meza we ye baba we mbega amaguru meza we ndavuga ati umva nahise nyizuka abakobwa baguciye ku makabutura babonaga bazagufata ku ngufu nari naraca ku YouTube reka je yambara ikabutura igeze aha ngaha rwose Yozefu muzima bashaka kumufata ku ngufu n'abakobwa gusa yewe ariko uzi ko ufite amaguru meza we nago narimbisi yewe bujya wadushaga amaguru buri wese akavuga ibyo umukobwa wese akavuga ibyo leta nzicika ku mwikarici reka genda ubu nukuvuga ngo ntuzongeye kwambara ikabutura oya kubera iki se kubera Imana kandi ntibyatuma batankunda ariko urabizi ko ndi gukundwa tugira leta ivuga iti mwambara akabutura cyangwa se mujye muri siporo muzenguruke igihe cya siporo ntikiragera ngewe igihe cya siporo hari imyaka ingahe kizagera mvuga ati nanjye nice mu nzu yanjye Imana yavuganye nanjye igihe kirekire nuko rero mikoro cyari aho ngaho mikoro yacyacanye kubera ko nzaba nanjye mfite abapangayi ukwezi kujya bama amafaranga noneho ukuntu nabipanze bamenye ko bavuge ngo Nyawudindiri rero ngo nago yuzuye niki natangiye gupanga ariko hari igihe ushaka ntubiba kuzashaka umugore w'umuzungu hari igihe umuzungu akubwira ati gere sheri ikintu kinshimisha no kubona wambaye akakabutura gututi iyi ni mu rugo nyine uye mugende mu nzira mu guhaha n'iki byose ibyo bizaba
mvuga ati nicaye sibyo mubwiye nicaye iwanjye yego nicaye iwanjye bisaba kugira ngo umuzungu muhe keza zuzuye nutamuha keza zuzuye rero amakeya zuzuye bari hafi n'ubwito bamutegereje ubu nuko nyine batwara bigurukira ugakanura amaso nuko nguko reka genda kandi akwanga kwanze nakugarukaho kandi umutungo wose arawugusigira ati kumira n'ibyawe uzajya wambara akabutura tujya no guhaha mu isoko downtown Kimisagara turi mu modoka muri mu modoka mugenda n'amaguru mu maguru se nta muzungu upfa kugenda n'amaguru isaha yose njya mbabona bagenda hariya byo oya ese n'abazungu bakene babaho erega umuzungu ashobora kutava muri Amerika njye ntabwo nzaba ndi umukene njye ntabwo nzaba ndi umukene ubu ndi umukene byo ndabizi ngomba kwihamya ubundi ubu ngubu ndi umukene nta kintu ndiho uretse guhitinga gusa kandi sindanahitinga mitingisize ikisi mitingisize imodoka se inzu se Imana avuganye nanjye yamaye nta kirakorwa nta kiraba kandi ngiyeho nabwiye Imana azahera mu kirera kuri iyo nzu n'imodoka njye nabwiye Imana ati Imana abo uzacuruza abacura bo wasubije wabasubize nta rubanza bafitanye nawe ariko ngewe uretse manzi usubiza ibyo yavuganye nanjye atabuzemo na kimwe Imana yatsenga ngo ntushobora gupfa itaragusubiza reka Imana yaratsenze yambwa ati mwana wanjye nta deni nzagusigamo ninde muntu utapfara kikuvuye mu masezerano nta mpamvu satani akakwiba utari maso satani arakwiba ubu se n'abantu Imana yabwiye ngo nzaguha ikintu cye bagapfa kitabaye guta isezerano nyine byose byabura reka je utari isezerano satani agufatiraho kandi no mbisobanure neza iyo ubonye ibisubizo byawe bije vuba utamanziza guca mu butayu umenye ko satani afite ahantu agutegeye imbere wari uzi yuko se mwino minsi manzi uce mu butayu wari uzi ko mwino minsi byo gushaka mu ngo habarimo utuntu twinshi hari igihe n'umugore agusaba kugira ngo avuga ati gene ikundira umugabo wagiye muri gym wateruye ufite amatuza urakora iki kugira ngo ugire amatuza nawe ujye kurwana mpuzamahanga amatuza byise umuzungu byo yabikubwira ubwo iki uzi ukuntu umuzungu ubwo bikundira umusore ufite igituza baryamamo bakanezerwa wari ubizi ayo makuru ntabwo uyafite nanjye igituza nzaba nyifite uragishaka ubu ngubu oya naricira mu nzu yanjye n'ibyavamo ngo nanjye ngira abapangayi noneho napanze ko nzagira nimara kwica mu nzu yanjye nzamfite apangaye amafaranga nanjye mite ngura senti yayindi igura miliyoni n'igice piano senti piano miliyoni imwe n'ibihumbi 600 cyangwa 900 gutyo ya paseri ibihumbi 3 ndayizi isoma amajwi isoma amajwi ari muri furashi y'amajwi wasohoye muri studio na furashi gutyo ntabwo ijyamo disikete ijyamo disikete ni ya paseri ibihumbi 200 y'igihumbi ya paseri ibihumbi 200 gutyo urutonde rw'ibintu uzagura ugeze mu nzu yawe byambere na mbere uzahera kuri senti icya kabiri ngure ibyuma bya studio ikora imiziki nge nkora indirimbo zanjye abaturage ari muri studio n'abandi baze nshaka umuproducer nge muhemba yego nawe azabashakisha ibiraka hirya no hino ariko ninegura gusohora indirimbo mu bwate ngwino tuvugana ayo muho uyu munsi nibagira uza gusohora indirimbo ayuma kandi inzu ari yawe na studio ari yawe uzajya umwishyura kugira ngo adahomba nkajya mwishyura studio iri mu nzu yanjye icya kabiri amagitari n'ibyuma bya muzika n'aya mabafure yo muri studio icya gatatu n'ingoma za sembare ibyo ni ibyuma bya muzika tubyihorere tujye ku kindi cya gatatu mbese ibyuma bya muzika ikindi nkacuruza amatasiyo apana amakara amakara uzacuruza iki alimantasiyo ku buryo isura bizi intoki zanjye zinzara wagira ngo ncukura ibijumba ariko icyo gihe zizaba zimeze neza cyane neza alimantasiyo icyo utinze musa nacyo ujya muri alimantasiyo bagira gute
bakubwira ati cyane rwose dore kuntu Nyarudindi rasa rwose intoki ze zirasa neza cyane rwose n'umudamu wawe w'umuzungu ari hariya yakira abakiriya wenda ibyo bizabera muri Amerika cyangwa mu Rwanda sinzi ariko ibyo byose ni umupango napanze n'icyo mu nzu yanjye nicyo kintu nzakora cy'umushinga wanjye bamwe baba bambaza ngo se uzakora iki mbese nyine nkabwo ati buretse wikwihutisa igihe kitaragera icyo nzi nuko nzacuruza amatasiyo gusa ibyo navuze ni uko nguko bavuga alimentation yes alimentation yego ubwo uzacuruza iki alimentation ariko se ariko cyane yes bivuze ngo numara kugira umaze kwisuganya ubuzima bwamaze kugenda neza uzahita ugura studio ugure senti isima amajwi usubiza inyuma ngo ibyo urimo nawe bizakugeza uwo ntabwo turi kumwe mu bigize ingo z'iki gihe rero nawe ndabizi numva ko umuzungu muzamubandika kuganira nk'umuntu uzajya mu rugo rwawe mu bigize ingo z'iki gihe urabizi ko ingo z'iki gihe zibakiwe kuri byinshi ariko hateye ikintu kivuga ngo abadamu ngo ntibanyuzwe ngo abagabo ntibanyuzwe ngo bajye gushaka ngo imiti ngo yongera akanyabugabo uzajya kwishaka ngewe icyo nzi nuko umuzungu Imana izama w'umudamu wanjye nzamunyura bibaye ngombwa ko utamunyuze wajya gushaka imiti yongera akanyabugabo oya uvuga iki ku bantu bajya kwishaka noneho uvuga iki ku bantu bajya gushaka imiti yongera akanyabugabo ibyo ni ibyabo ntabwo wajya urugo rwagusenyukana neza pe oya ngewe ukandi uri kubona ahantu hava umuti wo kugira ngo oya ngewe ntabwo ruzasenyuka bizaba ari birimo neza Imana ibishigikiyemo urugo mbese nyine yego kuji nigeze nyikoze isoni nanasoni zankoza ubwo rero reka tugende tugana no ku musozo ubwo ni ibiganiro twajyanaga uyu munsi wa none na Afande Nyarudindiri biri musaza wa Roza Muhanda akunda kubinyutsa ariko sinzi impamvu mbyibagirwa ubwo ngubwo twibaze ko abantu bose bakoze subscribe kandi banakunze ibiganiro twakoze ariko icyanyuma nasorezaho kugira ngo nagisorezeho Nyarudindi ubaye umudepite ni iki wakwihutira guhindura ubaye umudepite mu nteko ishinga amategeko ni ikihe kintu wakwihutira guhita uhindura guhita mpindura igitekerezo watanga vuba vuba ngo gikorweho guhita mpindura nahindura mbese nyine abantu nkabashyira mu mazu agendanye n'igihe batazahura n'ikibazo cy'imvura mbese nyine urareba ko imvura iri kuba nyinshi igahitana amazu yegeranye aya y'amanegeka ariko ngewe Imana izama inzu igendanye n'igihe iri ahantu hitegeye atari mu manegeka abaturage bakajya ahantu bagomba gucungirwa umutekano neza imvura itabahutaje kubera ko bari mu manegeka ugasanga inzu iri munsi y'umusozi imvura iraguye umusozi yuguye hejuru ese iyo wumvise ngo u Rwanda rufite ambasaderi mu gihugu runaka ubwo ambasaderi abakoramo iki ambasaderi ambasade nyine wenda u Rwanda rufite ambasade muri Amerika nyine uri mbese ushaka serivisi zose uri wo muri Amerika ujya kwa ambasade y'u Rwanda yego kandi niyo wagurutse uvuye mu Rwanda ugiye muri Amerika uhita ujya kuri ambasade iri mu Rwanda iyo ngiyo kuko uhagurutse ambasaderi yaho ugiye yo mu Rwanda nayo ibizi yego bajya bakubeshyiraho bamubaje ukabazo bajya bakubeshyiraho Nyarudindiri ngo nta kenge zingo wagira ngo byose ndabizi bariya basaka kugira ngo bajye inkunga zibaganaho yo kugira ngo bamfashe bakayigumana saba kirese ariko Imana ikugenda ibadiha gahoro gahoro ikubita ikugenda ibadiha ntabwo Imana yicaye ntabwo ibacecekanye reka bari kwiresa amahoro ariko amahoro nayo ni amahoro Imana izaba bakijya inkunga z'abapfakazi n'abakene n'imfubyi yego nk'umunyabwenge rero heaven bivuga iki heaven mu cyongereza heaven si umubare umubare uhe heaven ni umubare 10 wajya heaven nimba atari 7 ni 10
heaven ubwo tuvuga ko heaven ni umubare ariwo 7 cyangwa 10 ubwo bibacanga naho hari ikibazo rero cyamaze kuzenguruka hano mu isi hano nako mu Rwanda ku ma YouTube Nzovu yabajije Nyagahene kiramunanira yaravuze ngo nk'umunyamibare wayize umunyabwenge ntabwo imibare yakunanira mibare ngisi imibare nyine 1 2 3 4 5 6 murayizi rwose 2 dukubye 0 n'igice kimwe 2 dukubye 0 n'ibice 5 2 dukubye 0 n'ibice 5 2 dukubye 0 n'ibice 5 nabundi ni kwa kundi nakiyongeyeho nuko ufata 0 ugakuba 0 urakoze ubwo nawe ndumva ugerageje gusubiza uko ubyumva reka tunasoza ubwo abanyamibare baraza kutubwira ko igisubizo cyari cyo muri comment batubwire ari ibihe niba wabikoze cyangwa se niba byakunaniye nago dandanira se byatuma batankunda ibihe byiza rero nibanagemo rero noneho abadisipora nuko nyine nanjye ndyohe nk'abandi nuko nguko bimeze byakoze cyane nitwa Mupagasi iyi ni DPTV Rwanda tuyote kuri kamera ibihe byiza ciao